Isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Muri iyo minsi Abayahudi b'i Yerusalemu bashakaga kwica Pawulo, maze yiregura avuga ati, ndi Umuyahudi navukiye i Tarisi muri Silisiya, ariko narerewe muri uyu mujyi, nigishwa na Gamaliyeli ankuza kwita byuzuye ku mategeko y'abasekuruza. Imana nyirwanira ishyaka nk'uko namwe muri rwana uyu munsi. Natoteje abantu bakurikiraga iyi nzira kugeza ubwo mbica mboha abagabo n'abagore mbashyira mu buroko. Umuherezabitambo mukuru hamwe n'abakuru b'umuryango nibo ntanzeho abagabo bo bampaye inzandiko nshyikiriza abavandimwe bacu b'i Damasi, ubwo najyagayo ntumwe kuboha abariyo no kubazana i Yerusalemu kugira ngo bahanwe. Nuko igihe nkiri mu nzira nagerageje kugera i Damasi, ako kanya amanywa ava, urumuri ruturutse mu ijuru rurangota. Nikubita hasi maze numva ijwi rimbwira riti, Sawuli, Sawuli, urantoteza iki? Ndasubiza, nturinde nyagasani? Iryo jwi rirongera riti, ndi Yezu w'i Nazareti uriho utoteza. Bagenzi banjye twari kumwe babonye urumuri ariko ntibumve ijwi ry'uwo tuvugana. Niko kubaza, nkore iki se nyagasani? Nyagasani aransubiza ati, haguruka ujye i Damasi, niho bazakubwira ibyo wagenewe gukora byose. Ariko kubera ko icyo icyerezezi cy'urwo rumuri cyari cyabonye amaso, abo twari kumwe bagombye kundandata kugera i Damasi. Aho i Damasi hakaba umuntu witwa Ananiya, wari umuntu wubaha Imana agakurikiza amategeko kandi agashimwa n'Abayahudi bose bari bahatuye. Aza kundeba maze arambwira ati, Sawuli muvandimwe, humuka. Ako kanya ndahumuka maze ndamureba. Nuko arambwira ati, Imana y'abasekuruza bacu yakugeneye kumenya icyo ushaka, kubona intungane no kumva ijwi ryayo bwite. Ugomba rero kuyibera umugabo mu bantu bose, ubamenyesha ibyo wabonye n'ibyo wumvise. None se kandi utegereje iki? Haguruka wambaze nyagasani, ubatizwe kandi uhanagurwe ibyaha byawe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nimujye mu isi hose mwamamaze inkuru nziza. Mahanga mwese nimusingize Uhoraho, miryango mwese mumwamamaze. Nimujye mu isi hose mwamamaze inkuru nziza. Kuko urukundo adukunda rutagira urugero, n'ubudahemuka bwe bugahoraho iteka. Nimujye mu isi hose mwamamaze inkuru nziza. Muri icyo gihe
Yesu amaze kuzuka yabwiye ba cumi n'umwatsi nimugiye mu isi hose mwamamaze inkuru nziza mu biremwa byose. Uzemera akabatizwa azakira, utazemera azacibwa. Dore kandi n'ibimenyetso bizaranga abazaba bemeye. Mu izina ryanjye bazirukana roho mbi, bazavuga indimi nshya, bazafata inzoka, ntibagira kandi icyo banywa nacyo kizabatwara. Bazaramburira ibiganza ku barwayi bakire. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Urasingizwa Kristu. Bavandimwe, muri aya masomo twumvise kuri uyu munsi twizihiza umutagatifu Pawulo, turumva yuko umuntu amaze guhura na Nyagasani nabwo asubira kuba wa wundi, arahinduka. Uyu mutagatifu twumvise uyu munsi Pawulo ni umuntu nkatwe, yaravutse arabaho, aranyura mu bibazo byinshi kandi aranarwana intambara zitari nke mu buzima bwe, intambara za roho. Kandi mu rujijo rwe ntabwo yumva ukuntu abakristu bashobora gukurikira Yesu. Kandi twumvise yuko muri urwo rujijo rwe yaguma atoteza abakristu. Muri uko kubatoteza rero yarabafata, akabakubita, akabatoteza, akababoha, akabafunga, akabashyira muri gereza. Mbese twumvise yuko harimo n'abo yishe. Murumva mu by'ukuri mu maso y'abakristu b'icyo gihe byari bigoranye cyane kugira ngo bashobore kumva ukuntu umuntu nka Pawulo ashobora kwamamaza ivanjili nk'uko twabyumvise. Ako rero Nyagasani nta hantu adasanga umuntu. Muri ibi Pawulo yari arimwo niho Nyagasani yamusanze. Twabyumvise igihe aragiye i Damasi n'ubundi gutoteza abakristu, niho Nyagasani yamusanze, aramuhindura, aramuhumura, maze atangira kwamamaza uwo Yezu Kristu nyine yari arimwo atoteza mu bakristu. Uguhinduka rero kwa Pawulo kutwereka yuko Imana itadukura amaboko. Nubwo twaba twagiye mu byaha byinshi, Nyagasani akomeza kuba ari kumwe natwe kandi akomeza adushakisha kugeza igihe atubonye. Uku guhinduka rero kwa Pawulo kuratwereka yuko Imana idukunda. Ntabwo twakwihebura, ntabwo twacika intege, nubwo twaba twarakoze ibyaha byinshi. Kenshi hari n'igihe biba byaturemeye cyane, ariko dukomeze tugira ukwizera. Nta cyaha Nyagasani atababarira. Icyo dusabwa ni uko tumusanga, ubundi nawe akadusubiza ubuzima. Ikindi nacyo twakura muri uku guhinduka kwa Pawulo ni uko twakwigira inama kugira ngo ntihagire umuntu n'umwe dusubira gucira urubanza, ntihagire umuntu n'umwe tugira ruhebwa, ntihagire umuntu n'umwe dusubira kujugunya kubera ibyaha bye, kubera amakosa ye. Ahubwo n'abo bose twita abanyabyaha, abo bose tubona batoteza abakristu, tubakunde, tubasabire kugira ngo Nyagasani wahinduye Pawulo ashobore guhindura n'abo bandi bose babe abakristu koko bamamaze ivanjiri. Uguhinduka kwa Pawulo kandi kuratwereka yuko Imana ari rukundo, Imana n'umunyampuhwe zahebuje, kandi nta nubwo ireba kahise kacu. Igishimisha Imana rero nuko duhinduka buri munsi, nuko tuba abantu bashya, tukava mu byaha turimo, ubundi tugatangira ubuzima bushya muri Kristo. Umunsi rero nakajya keza kuri twebwe ni umwanya Nyagasani duhaye kugira ngo duhinduke. Twebwe twakiriye Kristo ntidusubire kuba muri kahise, ahubwo tube mu buzima bushya, ubwo buzima bushya Nyagasani aduha. Kahise kabe kahise koko, tugasezerere
ntidusubire kugengwa n'ubuzima bwa kera twanyuzemo. Imitwaro n'ibibazo ibyo byose byatubangamiye tubisezerere, tugire ubuzima bushya muri Kristu, dutangire kuvuga izindi ndimi, tuvuge indimi z'amahoro, indimi z'urukundo, tuvuge indimi z'ibyishimo, indimi z'ubugwaneza n'ibindi byiza byose nyagasani dukorera buri munsi. Kuri twebwe rero uguhinduka nk'uko kwa Pawulo biduhamagarira natwe yuko duhindura ubuzima bwacu. Uguhinduka kuwahora tukana cyangwa avuga nabi, avuga n'ababandi, uguhinduka kwe nuko atangira kuvuga ibyiza byabo atitaye ku makosa yabo. Uwahora afite umujinya akagira ibyishimo. Uwahora atavugana n'umuvandimwe we agatangira kuvugana neza, bagasabana, bagahuza, agatangira kumusuhuza, bakayaga bumvikana. Wari yaranze kubabarira umuvandimwe we nubwo yaba yari yamukoreye amakosa menshi, agatangira akamurekurira, akamubabarira, maze bagasubiza hamwe. Uguhinduka kw'abashakanye nako nuko basubiza hamwe, bakubahana, bagakundana, bakarerera hamwe abana Imana yabahaye kurera, bakumva yuko basangiye ubwo butumwa, ubutumwa bwo guhinduka, ubutumwa bwo kurerera Kiliziya, ubutumwa bwo kurerera Imana muri urwo rugo yabahaye. Uguhinduka rero kuri twebwe ni uguhindura ibitagenda neza mu buzima bwacu, ni uguhindura icyo cyose gituma tutabana neza n'abavandimwe bacu. Nibi ngibi rero twisabira muri iki gitambo cy'Ukarisiya, tukabisaba tunyuze kuri uyu mutagatifu Pawulo, kugira ngo nyagasani natwe aduhe iyo roho nziza yo guhinduka, dushobore guhinduka, natwe duhindure ubuzima bwacu, duhindure aho dutuye, duhindure imibereho yacu mibi, kugira ngo natwe dushobore kwamamaza ivanjiri, ivanjiri y'umukiro, kandi tuyamamaze aho turi hose mu buzima bwacu bwose no mu byo dukora byose. Nyagasani Yezu nabane namwe.